hakurikiyeho umuhango wo kwerekana uwatowe. Araza ashagawe n'abapadiri babiri bamuherekeza. Umwe muri abo bapadiri araza gusaba umwepiskopi uyoboye imihango gushinga uwatowe umurimo w'ubwepiskopi. Nyuma yaho turasomerwa urwandiko rwa Papa rwemerera Musenyeri Papias kuba umwepiskopi wa diyosezi ya Byumba. Nibamara kudusomera urwo rwandiko, turaza kwishimira ubutumwa burukubiyemo, turirimba tugira tuti Imana ishimwe irakarama. Biraza guherekezwa n'amashyi y'urufaya n'impundu, ingoma zisuke. Mubyeyi nyakubahwa, Kiliziya ya Byumba irasaba ko umupadiri Papias Musengamana umushinga umurimo w'ubwepiskopi. Mubifitiye urwandiko rwa Papa rumugenere wa murimo. Turarufite. Ngaho ni murusome. Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei, Dilecto Filio Papie Musengamana, E Clero Diocesano Cabgaensi, Actenusque Rectori Seminari Interdiocesani Sancti Caroli Borromeo in Nyakivanda, Episcopo Byumbano Nominato, Salutem et apostolicam benedictionem. Qui bona cuncta beninius incoando, ac providus perficiendo salutis eterne humano generi premia prestat, Christi fideles suos universi orbis misericordiam consequi et gratiam invenire in auxilio opportuno desiderat. Quarum conscii nos, beati Petri successor, nunc necessitates spirituales dilecte sedis Byumbane consideramus, quae post translationem venerabilis fratris servili Zakamita, novum expectat sacrum pastorem. De te ergo, dilecte fili, cogitavimus qui ministerium tuum noviter exercuisti perseverantem famulatum ad implens. Aptus proinde omnino nobis videris ad hoc munus obeundum. Audito ideo congregationis pro gentium evangelizatione consilio, summe igitur nostre apostoliche auctoritatis plenitudine, te episcopum Byumbanum constituimus, debitis datis iuribus congruisque impositis obligationibus. Ordinationem episcopalem ubivis extra Romam, servatis liturgicis normis, a catholico episcopo accipere poteris. Sed anteia, fidei professio erit tibi facienda, ac fidelitatis iusurandum in nos
et nostros successores dandum secundum ecclesiae normas. E doceas volumus clerum et populum diocesis tue hoc de nostro decreto, cos omnes invitamus ut te moderante Christi voluntatem diligenter in quotidiana vita adimpleant. Tu autem dilecte fili, verbo et exemplo, immaculati beate Mariae Virginis Cordis sub tutela, gregem tuum solicitus doce iugiter evangelica precepta diligenter servare, quae nihil aliud sunt quam magisteria divina, fundamenta edificande spei, firmamenta corroborande fidei, nutrimenta fovendi cordis, gubernacula dirigendi itineris, presidia obtinende salutis. Sanctus Ciprianus, de orazione dominica pars prima, datum Rome, lerani, die duodetricesimo mensis februari, anno domini bis millesimo vicesimo secundo, pontificatus nostri nonno. Franciscus. Bagiye kutusemurira mu rurimi twumva hafi ya twese kugira ngo twumve icyo papa yashatse kutubwira. Urwandiko rugenera Musenyeri Papias Musengamana umurimo w'ubwepiskopi. Francisco umwepiskopi n'umugaragu w'abagaragu b'Imana ku mwana wacu dukunda cyane Papias Musengamana umusaserdoti wa diocese ya Kabgayi kugeza ubu ukaba wari n'umuyobozi wa seminari mpuza madiocese ya Mutagatifu Karori Borromeo mu Nyakibanda watorewe kuba umwepiskopi wa Byumba. Turakuramutsa kandi tuguhaye umugisha wa gitumwa. Nyagasani ugaragaza ubwiza bwe mu kurema ibyiza byose kandi agashishoza mu kubyitaho, aha mwene muntu ibihembo by'umukiro w'iteka, akanashaka ko abe bemera Kristo b'isi yose baronka imbabazi bakabona ingabire zibibafashamo. Tuzirikana ibyo byose twebwe umusimbura wa Petero Mutagatifu, ubu turitegereza iby'ubuzima bwa roho icyicaro dukunda cya diocese ya Byumba gikeneye, icyicaro gitegereje umushumba mushya uboneye nyuma yo gusezera kumuvandimwe nyiricyubahiro Serviliani Nzakamwita. Mwana wacu dukunda rero, twagutekerejeho nk'umuntu umaze gusoza ubutumwa bwawe warushinzwe ukora umurimo usaba kutarambirwa. Twasanze rero ubereye rwose gukora uyu murimo. Kubera iyo mpamvu, nyuma yo kugisha inama ibiro bishinzwe yogeza butumwa ku isi yose, mu bwisanzure bw'ububasha bw'ikirenga dukomora ku ntumwa, tukugize umwepiskopi wa Byumba, tukaba tuguhaye uburenganzira n'inshingano bigendana n'uwo murimo. Uzaherwa ubwepiskopi aho ushaka hanze ya Roma, ubuhawe n'umwepiskopi gatolika hubahirijwe amabwiriza ya liturujiya. Ariko mbere yaho uzabanza uhamye ukwemera kandi urahirire ubudahemuka twe n'abazadusimbura nk'uko biteganywa n'amategeko ya Kiliziya.
Turashaka ko umenyesha abasaserdoti n'abakristo ba diocese yawe iby'uru rwandiko rwacu. Turasaba abo bose gukora neza ugushaka kwa Kristo mu buzima bwa buri munsi ubibafashijemo. Wowe rero mwana wacu dukunda mu mvugo no mu ngiro uyobowe n'umutima utagira inenge w'umuhire Isugi Maria, shishikarira ubutaretsa gutoza ubushyo bwawe gukurikiza neza amabwiriza y'ivanjiri. Ayo mabwiriza sayandi yandi ni inyigisho za nyagasani, umusingi wo kubakaho ukwizera, inkingi zikomeza ukwemera, ifunguro riramira umutima, ibyapa byerekana inzira, ibyangombwa bituma turonka umukiro. Byavuzwe na Mutagatifu Sipiriyani asobanura Dawuri mu ijuru igika cya mbere. Bikorewe i Roma i Laterano ku munsi wa 28 w'ukwezi kwa Gashyantare mu mwaka wa nyagasani w'ibihumbi 2022 mu mwaka wa 9 w'ubuyobozi bwacu Francisco. Imani shimwe, imani rakarama. Imani shimwe, imani rakarama. Nyuma yo kwishimira ko Musenyeri Papiasi yatorewe kuba umwepiskopi, muri uyu mwanya agiye kwicara natwe aho turi twicaye dutega amatwi inyigisho. Bavandimwe nkunda, nimuzirikane neza intera umuvandimwe wacu agiye gushyirwamo muri Kiliziya. Umwami wacu Yesu Kristu yoherejwe n'Imana Data ngo acungure imbaga ya muntu, hanyuma nawe yohereza ku isi intumwa ze 12 zimaze gusenderezwa Roho Mutagatifu no guhabwa imbaraga ze kugira ngo zamamaze hose inkuru nziza, zikoranyirize amahanga yose mu muryango umwe, maze zitagatifuza abantu kandi zibayobore mu nzira igana Imana. Kugira ngo rero uwo murimo ukomeze gukorwa kugeza ku ndunduro y'ibihe, intumwa zitore abafasha zibaha Roho Mutagatifu nk'uko nazo zamuhawe na Kristu, zibigira zibaramburiraho ibiganza maze bahabwa batyo isakaramentu ry'ubusaserdoti bwuzuye. Ni kuri ubwo buryo uruhererekane rw'ubuyobozi muri Kiliziya rwakomeje kubaho rushingiye ku izungurana ry'abepiskopi uko ibihe bigenda biha ibindi, bityo umurimo w'umukiza wacu Yesu Kristu ukomeza gukorwa kugezana n'ubu kandi ukazagenda wiyongera no mu bihe bizaza. Umwepiskopi ukikijwe n'abapadiri be, mujye mumubonamo Yesu Kristu ubwe, umwami wacu n'umusaserdoti mukuru uhoraho. Ni Kristu ubwe ubari hagati yanyu, ni ubwe wifashisha umurimo w'umwepiskopi ngo akomeze kwamamaza inkuru nziza no kwihera abavandimwe ibyiza bikomoka ku kwemera. Ni ubwe wifashisha umurimo wa kibyeyi w'umwepiskopi
kugirango yongere ku mubiri we ingingo nshya kandi azibumbire hamwe ni Kristo ubwe wifashisha ubuhanga n'ubwitonzi bw'umwepiskopi kugirango mwebwe abiyoborere mu rugendo rwa hano ku isi abajyana mu ihirwe ridashira ryo mu ijuru nuko rero nimwishime munashimira Imana mwakire neza uyu muvandimwe wacu tugiye natwe kwakira mu rugaga rwacu rw'abepiskopi tumuramburiraho ibiganza murage mumwubaha nk'umugaragu wa Kristo n'umugabuzi w'amabanga y'Imana ashinzwe kuba umuhamya w'ivanjiri ikubiye mu kuri kose no kubafasha guharanira ubutungane nimwibuke amagambo Kristo yavuze yabwira intumwa zati ubumva ni jewe abayumva ubahinyura ni jewe abahinyuye kandi umpinyuye abahinyuye nuwantumye nawe rero muvandimwe dukunda wowe witorewe n'Imana zirikana ko watoranyijwe mu bantu kandi ugashyirirwaho gufasha abantu mu mubano wawe n'Imana mu mubano wabo n'Imana ubwo episkopi si icyubahiro ahubwo ni umurimo umuntu abashinzwe gukora umwe episkopi rero akaba agomba guharanira mbere na mbere kuba ingirakamaro kurusha kuba umutware nkuko Yesu Kristo umwigisha wacu yabitegetse uwitwa umukuru mu bandi agomba kugenza nk'aho ari we muto n'umutware akagenza nk'aho ari we mugaragu wabo ayobora jya wamamaza ivanjiri uyisubiriremo igihe n'imbura gihe utote bose ubashishikaze utarambirwa kandi witewe n'ishyaka ryo kujijura masengesho uzajya uvuga no mu gitabo no mu gitambo cya misa uzajya uturira umuryango w'abakristo ushinzwe ujye wihatira kuronkera ingabire z'amoko menshi zisesekara ku butagatifu buhebuje bwa Kristo muri kiliziya ushinzwe urabeye umuyobozi n'umushumba w'indahimuka ube umugabuzi udahinyuka w'amabanga ya Kristo ubwo kandi Imana Data yagutoreye kuyobora umuryango wayo urajye wibuka iteka urugero rwa Yesu umushumba mwiza we umenye intama ze nazo zikamumenya kandi ntazo yaze guhara ubugingo bwe abutangira intama ze abo Imana igushinze bose uzabakunda urwa kibyeyi n'urwa kivandimwe mbere na mbere hari abapadiri n'abadiakoni musangiye umurimo wa Kristo ariko utibagiwe abakene n'abanyantege nke abagenzi n'abavamahanga urashishikariza abakristo gufatanya nawe umurimo w'iyamamaza butumwa kandi ntukabure kubatega amatwi ubikuye ku mutima ku byerekeye abandi batarashika mu gikumba kimwe na ikikumba kimwe cya Kristo nabo ujye ubitaho ubutagerura kuko Nyagasani abigushinze muri kiliziya gatulika
Iyo yunze ubumwe bushingiye ku gihango cy'urukundo ntuzibagirwe na rimwe ko uri umwe mu bagize urunana rw'abepiskopi. Kubera iyo mpamvu ntuzahweme kuzirikana za kiliziya zose no kugoboka nta ngingimira izikeneye gufashwa. Uzakenure rero ubushyo bwose Roho Mutagatifu agushinze agira ngo uyobore kiliziya y'Imana mu izina ry'Imana Data. Ugomba kugaragariza isura muri kiliziya no mu izina ry'umwana wayo Yesu Kristo. Ugomba gukorera umurimo w'umwigisha w'umusaseredoti n'umushumba no mu izina rya Roho Mutagatifu. We uha ubuzima kiliziya ya Kristo n'imbaraga ze zigatabara intege nke zacu. Nyuma yo gukurikirana inyigisho, uwatorewe kuba umwepiskopi agiye gusezerana gukora ubwo butumwa. Amasezerano watorewe kuba umwepiskopi akora ashingiye ku bintu by'ingenzi bikurikira: gukorana umurava umurimo ashinzwe mu buryo buhuje n'amatwara ya Kristo na kiliziya ye, kunga ubumwe n'urugaga rw'abepiskopi no kumvira papa umusimbura wa Petero intumwa. Dukurikirane ayo masezerano. Kuva kera cyane abakurambere bacu batagatifu bashyizeho umugenzo uteganya ko uwatorewe guhabwa ubwepiskopi abarizwa imbere y'imbaga y'abakristu niba yiyemeje gukomeza ukwemera no kurangiza umurimo agiye gushingwa. None rero bavandimwe nkunda, urashaka kuzajya ukorana umurava umurimo twasigiwe n'intumwa tukaba natwe tugiye kuguha tukuramburiraho ibiganza? Urashaka kuzawukora kugeza gupfa ubibashijwemo n'ingabire za Roho Mutagatifu? Ndabishaka. Urashaka kuzajya wigisha ivanjiri ya Kristo uko yakabaye kandi nta kudohoka kuri uwo murimo? Ndabishaka. Urashaka kuzajya urinda inganzo y'ukwemera kugira ngo ihore ari indakemwa n'intageruka ukurikije uruhererekane ruturuka ku ntumwa rugakomeza kubaho muri kiliziya n'ahantu hose? Ndabishaka. Urashaka kuzajya uharanira kubaka kiliziya umubiri wa Kristo no kuguma mu bumwe bwayo ufatanyije n'abandi bari mu rwego rw'ubwepiskopi uyobowe n'umusimbura wa Mutagatifu Petero intumwa? Ndabishaka. Urashaka kuzajya wumvira nta buhemu umusimbura wa Mutagatifu Petero intumwa? Ndabishaka. Urashaka kwitangira imbaga ntagatifu y'Imana nk'umubyeyi ugira impuhwe maze ukayiteza imbere uyiyobora mu nzira igana umukiro kandi ufatanyije n'abafasha bawe aribo bapadiri n'abadiakoni? Ndabishaka. Urashaka kuzajya wakirana ubwuzu n'impuhwe abakene abagenzi n'indushyi zose ubigirira izina rya Nyagasani? Ndabishaka. Urashaka kuzakurikirana nk'umushumba mwiza intama zazimiye ukazigarura mu gikumba cya Nyagasani? Ndabishaka. Urashaka kuzajya usenga ubudahwema usabira umuryango mutagatifu ku Mana ishobora byose ugatunganya ku buryo budahinyuka umurimo
ubusaserdoti bukuru utorewe ndabishaka kandi Imana izabifasha mu Imana yagutangiyemo umurimo mwiza izana ukomeze kugeza ku ndunduro ubutumwa umwepiskopi amaze gusezerana gukora mu budahemuka burahambaye tujye rero kwifatanya nawe tumusabira akurikiyeho umwanya w'amasengesho yo gutakamba twiyambaza abamarayika beza n'abatagatifu b'Imana kubera ko turi mu gihe cya pasika ibyo sengesho turaririmba duhagaze bigaragaza ko duhimbaza Kristo wazutse uwatorewe kuba umwepiskopi we ararambarara n'ikimenyetso cy'uko yirunduriye wese mu biganza bya Nyagasani mucyo duhaguruke umwepiskopi uyobora imihango agiye kuturarikira isengesho Nimwe nkunda nimucyo dutakambira Imana ishobora byose kugira ngo yo imenya guteganya igifitiye Kiliziya kamaro igira ubuntu maze igwize muri intore ingabire zayo Arire Nagasano tubabarire Kristu tubabarire Kristu tubabarire Nagasano tubabarire Nagasano tubabarire Maria mutagatifu mubyeyi w'Imana Mikaeli mutagatifu udusabire Amarayika b'Imana batagatifu udusabire Yohani Batista mutagatifu udusabire Yosefu mutagatifu Petero na Paulo batagatifu udusabire Andrea mutagatifu udusabire Yohani mutagatifu udusabire Maria Madalena mutagatifu Stefano mutagatifu udusabire Inyasi wa Niyotia mutagatifu udusabire Anyesi mutagatifu udusabire Perpetua na Felicita batagatifu Laurenti mutagatifu udusabire Atanasi mutagatifu udusabire Vasili mutagatifu udusabire Agustini mutagatifu Martini mutagatifu udusabire Benedigito mutagatifu udusabire
Gregori Mutagatifu. Francisco na Dominico Batagatifu. Gatarina Wisiena Mutagatifu. Francisco Saveri Mutagatifu. Teresa Mutagatifu. Johanni Maria Vianney Mutagatifu. Karori Rwanga na bagenzi bawe mwaho w'Imana. Namwe Banyafurika bandi batagatifu. Namwe bakurambere bacu mwasaje muri abayoboke b'Imana. Papiasi mutagatifu. Papiasi mutagatifu. Papiasi mutagatifu. Mazina bacu batagatifu. Mwese batagatifu na batagatifu kazi b'Imana. Kiri impuhwe nyagasani. Icyago cyose nyagasani. Icyaha cyose nyagasani. Urupfu rwa burundu nyagasani. Girira ko wigize umuntu nyagasani. Girira ko wapfuye ukazuka nyagasani. Girira ko wadusenereje mu roho mutagatifu nyagasani. Twebwe abanyabyaha utwumve. Giri bambe maze uyobore kiliziya yawe ntagatifu kandi uyikomeze utwumve. Giri bambe maze papa n'abandi bose bari mu nzego z'ubusaseridoti nyobozi ubakomeze mu nzira y'iyobokamana riboneye utwumve. Giri bambe maze abantu bose ubaha amahoro n'ubwumvikane nyakuri utwumve. Giri bambe maze natwe ubwacu duhumurize kandi udukomeze duhore tugukorera uko ushaka utwumve. Giri bambe maze intore yawe uyihe umugisha utwumve. Turagutakambira. Giri bambe maze intore yawe uyihe umugisha kandi uyitagatifuze utwumve. Giri bambe maze intore yawe uyihe umugisha uyitagatifuze kandi uyegukane burundu utwumve. Turagutakambira.
mwana w'imana nsi mutwumve Kristu twumve Nyagasani mana yacu girimwe wumva amasengesho yacu akutakambira maze usendereze uyu muyoboke wawe imbaraga zikomoka ku ngabire y'ubusaseredoti kandi umusakazemo ububasha bw'umugisha wawe ku bwa Kristo umwami wacu watorewe kuba umwepiskopi agiye gupfukama abepiskopi bamuramburireho ibiganza nyuma yo kuramburirwaho ibiganza watorewe kuba umwepiskopi aravugirwaho isengesho ryiyegurira mana navuga ko iryo sengesho ari wo mutima w'iyi mihango yose yitangwa ry'ubwepiskopi Igihe cy'isengesho ryiyegurira mana abadiyakoni babiri barabafatiye ku mutwe watorewe guhabwa ubwepiskopi igitabo cy'amavanjiri kibumbuye twibuke ko nyine umurimo w'ingenzi w'umwepiskopi ari ukwigisha ivanjiri
nyagasani mana se umwami wacu Yesu Kristo mubyeyi w'impuhwe zose mana yitwa ihumure cyose utuye mu bushorishori bw'ijuru ariko nibikubuze kureba n'ubwuzi bikuri hasi cyane ni wowe umenya byose na mbere yuko bibaho wowe wahaye kiliziya yawe amategeko akubiye mu ijambo ryuzi neza yawe ni wowe wagennye kuva mu ntangiriro ko hazabaho ubwoko bw'intungane zivuka kuri Abrahamu ni wowe washyizeho abatware n'abasaseredoti kandi ntiwatererana ingoro yawe ntagatifu ngo ibe yaho idafite abambari bayo maze kuva isi yaremwa wizizwa nibisingiza uhabwa nabo witoreye none rero nyagasani sendereza intore yawe ububasha bugukomokaho musakazemo roho ugenga ubuyobozi uwo wahaye Yesu Kristu umwana wawe ukunda cyane nawe akamuhaye intumwa ntagatifu zashinze kiliziya mu turere twose tw'isi maze hose yahinduka ingoro yawe ntagatifu n'izina ryawe rirubahwa kandi rusingizwa udahwema dawe womenye imitima y'abantu uyu mugaragu wawe watoreye ubwepiskopi sho bwawe butagatifu atabukenesha kandi akorane umurava umurimo w'ubusaseredoti bukuru muhaye akugaragira ijoro n'amanywa maze ajyahora kugusha neza kandi agusohozeho amature ya kiliziya ntagatifu muhe imbaraga zikomoka kuri roho mutagatifu zikwiriye umusaseredoti mukuru agire ububasha bwo gukiza ibyaha uko wabitegetse agaba imirimo mitagatifu uko ubishaka kandi abohore ingoyi zose nk'uko wabihereye n'ububasha ubugwaneza bwe n'umutima usukuye bijye bituma umwishimira igihe agutura igitambo gifite impumuro nziza kubwa Yesu Kristu umwana wawe n'umwami wacu uguhesha ikuzo n'ububasha n'icyubahiro hamwe na Roho Mutagatifu muri kiliziya ntagatifu ubu n'iteka ryose umwepiskopi mushya agiye gusigwa amavuta ya krisima mu masakramentu y'ibanze batisimu n'ugukomezwa dusigwa krisima ku gahanga abahabwa ubupadiri bagasigwa krisima mu biganza umwihariko w'abahabwa ubwepiskopi krisima bayisigwa ku mutwe
imana yaguhaye kugira uruhare ku busaserdoti bukuru bwa Kristo nigusige aya mavuta matagatifu atama umubavu ndenga kamere maze igusendereza umugisha wayo uguhesha ingabire za Roho Mutagatifu umwepiskopi mushya agiye mu kanya gushyikirizwa igitabo cy'amavanjiri nk'igikoresho cy'ingenzi mu butumwa bwe kuko kwigisha ijambo ry'Imana nta buhemu ari wo murimo w'ingenzi umwepiskopi ashinzwe gukora ubudahwema Akira ivanjiri uzajye wamamaza ijambo ry'Imana ubutarambirwa kandi ubitewe n'ishaka ryo kujijura ubutumwa bwa gishumba umwepiskopi ashingwa abagiranye igihango na Kiliziya yihariye ariyo diyosezi niyo mpamvu rero umwepiskopi yambikwa impeta ku rutoki rwa musumba zose rw'ikiganza cy'iburyo niwo muhango ukurikiyeho akira impeta ikimenyetso cy'ubudahemuka urarangwe n'ukwemera kuzira igitotsi uragire neza Kiliziya ntagatifu umwari w'Imana kimwe mu bimenyetso by'umwepiskopi ni ingofero bita mitra mu kilatini kwambika ingofero umwepiskopi byibutsa umwete agomba kugira mu guharanira ubutungane akira ingofero uzajye urabagirana iteka ubutungane kugira ngo igihe Kristo umushumba mukuru azigaragariza uzashobore guhabwa ikamba ridacuya ry'ikuzo Umwepiskopi ni umushumba ushumbira Kristo umushumba mwiza kandi mukuru inkoni ni kimwe mu bikoresho umushumba akwiye kugira umwepiskopi mushya rero agiye gushyikirizwa inkoni y'ubushumba birerekana umurimo ashinzwe wo kuyobora Kiliziya aragizwe akira inkoni ibikimenyetso cy'umurimo w'ubushumbu hawe uzajye wita ku busho bwose uko bwakabaye nk'uko Roho Mutagatifu abugushyizemo ng'umwepiskopi uyobora Kiliziya y'Imana Thank you.
nyuma yo gushyikirizwa inkoni y'ubushumba.